Methodiste runako rw'ejo twagenda kulumaliriza ku kanisa ya Methodist tujayo n'ubundi twese netugendayo fena ababonetse umunsi w'ejo bari benshi cyane abaliyo bali banji nnyo turatangira amateraniro netutandika olukuŋŋaana nije bari uyoboye gahunda n'ubundi nk'uko babivuze nze yali akulembedde program nga babyogedde turaramya netusinza mu ndirimbo z'amajwi z'abaririmbyi mu nyimba ez'amaloboozi ez'abayimbi tuzirangije tuja mu gisimba nk'uko bisanzwe twamala netugenda bamenyereye amateraniro yacu nga bulijjo tubikola gifata umwanya munini nekitwala obudde obwo ibyo byose nawe yari abirimo ebyo byonna yalimu yari yicaye mu iranje yo hagati yali atudde mu ro eyo makati hepfo hasi mu ntebe zije guheka ku muryango emabegako wenda mwibuka nari mpagaze imbere naza murangiriza mujjukira kubanga nali nyimiridde maaso nali mulaba turaramya abantu bose netusinza abantu bonna sirimba netuzina ngo dusoze bwe twamaliriza aho yari ari azasirimbira aho yari ari kimwe n'abandi we yali ali owamu n'abalala baricara hasi n'atuula wansi ku ntebe ye ku ntebe ye yicaye mu biro bari kumwe mukarumva rusha n'agamba abo be baali nabo be yali nabo n'abagamba nti awulira akooye arabwira ngo se ntibwe bamuha ku mazi yo kunywa n'abagamba nti temuyinza kumpa ku mazzi g'okunywa arayamusingiriza ne bagamuwa arayanywa n'anywa amaze kuyanywa bwe yamala haciye andi masegonda make nga wayiseewo seconds ntono babona avuye ku ntebe aranyerera rika hasi ne balaba nga avudde ku ntebe n'aseerera n'atuula wansi abantu barahaguruka baramufata ate ne bayimirira ne bamukwata baramusohokana ne bamufulumya bagerageza kumwitaho ne bagezaako okumufaako bamumenaho amazi ne bamuyiwako amazzi kugira ngo wenda arahembuka barahungiza nga balowooza nti ajja kudda engulu ne bamufuyira babona yatakaye ne balaba nga abulidde ddala bahamagara Prince Nzagerayo ne bayita Prince Nzagerayo arasohoka n'afuluma baramurengeza bamushyira mu modokari bamuzitola ne bamuteeka mu motoka ajana n'abandi bantu barimo Nyangundu wa Mama Espoir n'agenda n'abalala omuli Mama Espoir Nyalibagiza Madamu Daudi mukazi wa Dawudi uyu mudamu uraha n'abandi nk'abanga omukyalo oyo n'abalala nibo basohokanye be bafuluma naye baragenda baja ku bitaro biri hirya hari uja kugera Mengo ne bagenda ku ddwaliro okumpi ne Mengo n'ahantu bagufi byafashe umwanya muto wantu wampi byatwala ekiseera ariko ku bari bamufite naye ku baali bamwina babonaga nta buzima agifite uko babirebaga n'amaso bo baali balaba nga takyalina bulamu uko yafashwe nyine asa n'utakaje imbaraga ntabwo yongeye kugira igihinduka kubanga we yafunira obuzibu obwo n'abeera nga abuliddwako amaanyi teri kirala kyatuuka bamugejeje mu bitaro bamutuusa mu ddwaliro abaganga baramwakira abasawo ne bamwaniriza bamutera serumu ya mbere irashira bamuteekako ecupa esooka neggwako zihuta zo kumufasha ziri enyangungu ezimuyamba ariko kimeze kurya bamutera iya kabiri irashira ne bamuteekako ey'okubiri bafata n'amaraso y'ibipimo ne bafuna n'omusaayi ne bakola check-up mu kanya gato mu kiseera ekitono ibipimo bitarasohoka nga results tezinabafuluma za serumu zibiri zirangiye ecupa ebbiri ezo nga ziweddewo muganga ahamagara Prince niwe bari kumwe mu cyumba omusawo n'ayita Prince gwe baali naye mu kisenge amujana mu kindi cyumba amutwala mu kisenge ekirala aramubwira ati wihangane umuntu wanyu yarangije n'amugamba nti ogume omuntu wammwe avuddemu obulamu ubwo Prince bari kumwe aramubwira ati tiyarangije Prince n'amugamba nti tanaba kufa ntabwo ati yarangije n'amugamba nti afudde obula guma basubiyeho yari ari n'adda bwe yali arareba nyine uko umuntu agomba kureba ne balaba omuntu basanga abantu yarangije basanga ngo omuntu takyalina bulamu ubwo nari maze kwakira umuvugabutumwa mu materaniro naye naakamala okwaniriza omubuulizi Reverend Sunzu yari ahagurutse Reverend Sunzu yali ayimiridde naje nicaye mu ntebe nange ntudde muhorana araza aranyongorera muhorana najja naŋŋamba arambwira ati sohoka hanze naŋŋamba nti fulumako ebweru hari umuntu ukeneye ko muvugana waliwo omuntu ayagala kwogerako naawe ndamubwira ati sinasohoka mu materaniro nemugamba nti sifuluma mu lukuŋŋaana bizabingora ntibikunda tekisoboka mbwire yihangane turavugana dushoboje mugambe alindeko tujja kwogera nga tumaze cyangwa turavugana kuri telefone oba tujja kwogera ku ssimu arambwira ati oya birihutirwa naŋŋamba nti kino kiri agent kintu kyamangungu ndebe ukuntu abivuze mbona abivuze ukuntu nyine abishizemo imbaraga endaba nga ayogedde ng'ataddemu amaanyi
ubwo nari maze kubona apere zigera kuri 4 cyangwa 6 za madame ampamagara nari maze okora missed call enganya eza mchara wange nkazibona ku telefone nenzira bakusimu kamudekorosha nkamwitaba kugira ngo yumve ko turi mu materaniro nemukwata nti awulire nti tuli mu service agakupa akongera agahamagara najja ko nadamu nakuba ngasubira nkamufata kugira ngo yumve ko turi mu ikanisa nemukwata awulire nti tuli mu rukungana kandi aho yari n'ubundi yari azi ko turi mu ikanisa ate we yari amanye nti era tuli mu service kandi nta bundi yari yampamagara mu materaniro ate tankubira mu service icyo cyatumye bihuza na rya jambo rya muhorana buriya kiremba connecting ne muhorana cyarenga n'abatizi izi apere 6 nengamba missed call zino mukaga nyiyashazi ko ndi mu na rya jambo rya muhorana buriya kiremba connecting ne muhorana cyarenga n'abatizi izi apere 6 nengamba missed call zino mukaga nyiyashazi ko ndi mu materaniro umucara ngatanzi ndi mu service ya detamanyinti abizi ko ntosohoka mu ikanisa achimanyinti sinza furumu hari impamvu reka nsohoke wari wensonga ndasohoka nemfuruma ngeze hanze banatuke weru basanga muhorana na Mbabazi na Ndori nensanga muhorana Mbabazi na Ndori turamanuka harya hepfo ku office natukira wansi ku office barambwira ngo kirabona ariko mbona ndiba shusho nyine ndizimeze neza wena bala banenda bangate bafana na bulungi ndabaza se na amahoro imbabuza anti mirembe barambwira twese amahoro yaho muri yaranje bangamba nti se mirembe nyaho muri nuko ni mwafata bagamba mugume bahise mpamagara Reverend Karoli kuri telefone kubira Reverend Karoli arasohoka nsanga hanze nasange weru mubwira uko bigenze namugamba we kitambute tumwe tugenda ubwire mubwo butumwa narangiza ubwire Reverend Theophile ndayishimiye akomeza ayobora namugamba nti umubulizo bamaze gamba Reverend Theophile naje yeyongereye ngene ku bitaro nange kantuke kudwalira ubwo Prince nabo barampamagaye Prince naye nankubira ndamwitaba bimbwira gutyo nemukwata nangamba bwatyo ndagenda mpageze ngenda we natuka ndinjira mu cumba nenyingira mu kisenge ndamureba ndahindura nemulaba nemucusa nsanga yarangije kuko atakiri mu mwuka nenda banga yafudde nga takyayinamuka turasenga dushima Imana netusaba netubaza Katonda hakurikiraho ibindi byo kubimenyesha abantu no gutabara nekuddako ebirala ebyokugamba abantu ko niko rero umuvandimwe yadukuwemo oluganda bwatyo bwe yatugibwamu nta cyamwishe yishwe n'igare ryiwe teri cyamuse obula cyari kiseera kye kandi ibyo kwibaza ngo se nk'indwara narababwiye ngo Nyahumure yari mu bantu bake bagira ubuzima bwiza butagira indwara nabagamba nti Nyahumure abadde mu bantu abato n'abalina obulamu obulungi obutaliimu indwara obulamu obutaliimu ndwadde mu minsi mike ishize niwe yarwaye bukeya asa n'ugiye nko kuremba ariko akarwara katari kanini onaku entono bwe yarwala ennaku ntono awo ariko ubundi yagira ubuzima bwiza butagira ingweno uko abantu bavuga ngo runaka azarwara agira nta kibazo yagira cy'ubuzima badde talina buzibu bwa ndwadde ariko nyine umunsi wo gutaha kwe naye olunaku lwe hari hagomba kuba impamvu igomba gutuma agenda walina okubeerawo ensonga iyo mpamvu rero ensonga eyo niyo yamujanye yamutute kugira ngo urugendo rwe rwo kuba mu isi rurangire nti safari ye ey'okubeera mu nsi uko niko byagenze rero mukomeye